muraboneza abanyeshuri umwaka wa kabiri ngewe ugarutse nanone ndi mwarimu wanyu bene Gusenga Gisele umwarimu ukazi w'isomo ry'ikinyarwanda ninde wanyibutsa ibihe kare duheruka kwiga ubushize umwaka wa kabiri mw'isomo ry'ikinyarwanda ubushize twize ibihekane bitatu ari byo bihe nwa mwa ibyo bihekane byose twarabyize ibyo munsi byose twarabyize si byo ngaho niho tega amatwi no nkuru umbwire ibihekane nshyashya tugiye kwiga ipusi n'akabwa byanywaga mata ipusi ni iki ipusi n'akabwa byanywaga mata rimwe ipusi yaruka utubwa turi kunyigira cyane ipusi zifata agafunguzo zifungura icyumba twa tubwa dukomeza kunyigira cyane ipusi n'akabwa byanywaga mata rimwe ipusi yaruka utubwa turi kunyigira cyane zifata agafunguzo zifungura icyumba twatubwa dukomeza kunyigira cyane ndambwira ibihekane yumvishemo bishyashya tutariga ibihekane bishyashya tutariga harimo iki ngiki nywa na naya nawa nywa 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 nidushyiraho inyajwi zacu turasoma nywa nywi nywu nywe nywo tugisome nywa nywi nywu nywe nywo nywa nywi nywu nywe nywo igihekane nywa kigizwe n'ingombajwi eshatu na naya nawa urugero kunywa umunywi yanyweye igihekane cya mbere ni nywa cya kabiri kikariga ni nyinya nyinya na ya na ebyiri na ya cyitwa nya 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 nyi nyu nye nyo urugero abakannyi ni abantu bakanika abantu bakanika ni nk'abantu yenda
nk'ikintu cyangiritse bakaza bakakongera bakagikora bakita kugikanika si byo imbyino ababyinnyi reka dusome aya magambo kunywa umunywi yanyweye kunywa umunywi yanyweye abakannyi ababyinnyi abakannyi ababyinnyi dufata akanya gato mubanze mwandike ibihekane imyitozo reka dukore uyu mwitozo tuwukorere hamwe tugiye kwiga kwandika bino bihekane si byo mwese mugiye kunyandikira ibi bihekane twize urajya ubyandika unabisoma andika amagambo arimo wowe urafata ikaye yawe y'imyitozo uranyandikira amagambo abiri kuri buri gihekane igihekane cya mbere twabonye ko cyitwa nywa urandika ijambo rimwe abiri igihekane cya kabiri nya urandika ijambo rya mbere abiri murayandikira amagambo kuri buri gihekane neza hanyuma ubutangaza ndebe ko mwana umaze kubona amagambo arimo biriya bihekane twize ubundi mwitozo wa kabiri tuzawukora mbere y'uko twiga irindi somo rikurikiraho murakoze cyane muri abana beza